umwanya wa ruri gutoza mikino ya ekipe ya ADEP munganyije mu bitego bibiri kuri bibiri n'umukino wabonye gute utubwire no kuri absence y'abatoza murakoze mbere na mbere nabanza gushimira abakinnyi banjye abakinnyi bacu bitwaye neza mu buryo uri professionnel uburyo bw'imikinire bakoze ibyo batojwe nicyo kintu navuga yuko umukino w'uyu munsi wakinnye byadushimishije twebwe dukurikije ibyo twize abatoza bagenze batari bahari ntacyo tubona cyane ndetse abatoza bagize ikibazo cyo mu nda mu gitondo twari dufite gahunda yuko tuzana tubimenya mu gitondo kubw'icyo kibazo bagize cyo mu nda ko nta kundi rero iyo turi ku rugamba tugomba kurwana ntago uburyo tuba twaratojwe ejo twakoranye imyitozo ibintu tuba twabirangije ku buryo nta kibazo muri rusange dushobora kugira kugira amakuru warimo aravuga ko bishobora kuba bagaruka COVID-19 nibyo cyangwa n'ibiho ayo makuru ntago ndayamenya kuko twahavuye batubwira ko ari ikibazo cyo mu nda kubera ko bose baba ahantu hamwe bishobora kuba hari ibyo bariye bishobora kuba byabahumanya bitameze neza urebye muri rusange twabanje kugira ikibazo cyo mu ntangiriro uburyo twinjiye mu mukino wo mapu yacu ntabwo yagenze neza urebye muri rusange nicyo kintu cyabaye imbogamizi cyane kugira ngo bahite badufatira na kuriya koca muri kubiri mugaragara ko muri ugorwa n'amakipe mato mwanjye na etenseri mwanjye na etwa doreste se si haba harimo negirijanse wenda ku makipe mato ahubwo mugakomeza matche zikomeye yaba bigenda bite ntabwo navuga ko ari ukunegirije shampiyona irakomeye ikipe zose ziba ziteguye ku buryo nta kipe wasuzugura ni shampiyona ntabwo ari ikibazo cyo kunegirije nuko iyi shampiyona irakomeye ujya gutegura indi mikino gute ya ubu turagenda tubiganireho dutekereze uburyo twa match ikurikiye twayishakamo amanota atatu